Reka muri aka kanya hano kuri Niti Media Kigali dufate umwanya nk'iminota 2 cyangwa umunota umwe wonyine, tubereke uko byari byifashe ubwo Jangwani, Reagan Rugaju Ricard ndetse na Anta Biganiro ubwo basohokaga muri gereza. Ni umunota umwe rwose tugiye gufata kugira ngo tubamare amatsiko, tubereke, kubera ko ni inkuru ikomeje gutrendinga kandi yashimishije benshi, ni inkuru igezweho nyine kandi ishyushye. Kandi kuri Niti Media Kigali murabizi, ntabwo tujya dutangwa no kubereka ndetse no kubagezaho ibintu biba bigezweho, biri gutrendinga, biba byagiye bitangazwa cyangwa se biri kuzenguruka ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Reka tubanyuriremo tubereke ho gatoya, kuko kuri Niti Media Kigali tuba tuhababereye kubw'amakuru yose aba agezweho, ari gutrendinga nyine ashyushye. Tugiye kubereka uburyo abari babategerezanyije amatsiko babakiranye ubwuzu n'amarangamutima yo ku rwego rwo hejuru, bitewe n'uko ibyishimo byari byabarenze. Tubibutse ko ibi byose muri kubisanga hano kuri Niti Media Kigali, aho dusanzwe tubagezaho ibintu biba bigezweho, biri gutrendinga, biba byagiye bitangazwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, nyine amakuru aba ashyushye kandi agezweho. Niba utarigeze uduha ubufasha bwo gukora kuri subscribe, ntugende rwose iyo nkunga, ubwo bufasha utabuduhaye ngo ukoreho. Abanyamakuru benshi, cyane cyane biganjemo aba siporo, inshuti, imiryango, abafana n'abakunzi ba APR FC bose bari baje kwakira aba bantu n'ubwuzu bwinshi cyane. Twibuke ko kandi mu bari bafunzwe bakurikiranwe hari harimo bamwe na bamwe b'abafana ba APR FC, biganjemo abagiye bayiherekeza mu mwaka w'2024 ubwo yajyaga gukina na Pyramide. Bose rero uyu munsi barekuwe, hasigaramo abasirikare, abari bakiri mu gisirikare, kuko urukiko rwanzuye ko umusivile wese agomba gukurikiranwa ari hanze. Ubwo abasirikare, urukiko rwatangaje ko hari impamvu zikomeye cyane bagomba gukurikiranwa, ariko bagakomeza gukurikiranwa bo bari bakiri muri gereza. Abandi nabo baracyakomeje gukurikiranwa, ariko bo bagakurikiranwa bari hanze. Ngo bivuze ko uwitwa umusivile wese yatashye, hakiyongeraho n'abariya bashinzwe umutekano w'imfungwa n'abagororwa, bariya bari bafunganywe nyine nabo icyarimwe muri iyi case. Amarangamutima rero yari benshi kuri benshi bari baje kwakira, cyane cyane ibi byamamare, Jangwani umuvugizi w'abafana ba APR FC, Reagan Rugaju, Anta Biganiro Mucyo ndetse na Ricard bazwi cyane muri football y'u Rwanda. Iyi ni Niti Media Kigali, dufasha ukore kuri subscribe niba utarigeze uyikoraho, turi kubategurira amakuru y'indani arambuye, ni mu kanya gato cyane.